ikiganiro cyari sawa cyane ndagira ngo abantu noneho babyumvise noneho bigasa nk'aho byabaye kuko ikintu cya mbere kitaragikwiriye kubaho ni ukubageninga mu gutanga inkwano si byo icyo ni cyo rwose abantu bari bakwiriye kukireka si byo ikindi kintu kitaragikwiriye kubaho ne ok mvuze kubageninga mu biri abantu no gutanga inkwano ntabwo umugabo n'undi bari bakwiriye kwicara ngo bavuge ngo ese urampaka icyo kintu kitari gikwiriye kubaho mu buko hakabishyize ya gukopa si byo ndabigereje kandi abakunzi ba Shine TV turabakunda cyane kandi ndabizi namwe muradukunda cyane rero nk'ibisanzwe twagarutse kugira ngo dusobanukirwe twese aho duherereye dusobanukirwe ibyo tutazi dusobanukirwe rero abakunzi bacu bakomeje kugenda batubaza ibibazo byinshi kandi by'ingenzi kandi by'ingirakamaro kugira ngo dusobanukirwe koko nibyo rero nk'ibisanzwe turi kumwe na Rugazura aho ari buze kudusobanurira ku kibazo babajije barabaza ngo ese ngo gutanga inkwano kw'imiryango bihuriye hehe cyangwa bihurira he n'ijambo ry'Imana sawa urakoze ku kibazo cyiza abakunzi bacu babajije nimba gutanga inkwano muri famiye cyangwa se ahantu ugiye gushaka umukobwa nimba bihuye n'ijambo ry'Imana siko wenda ibishobora kubaho bishobora gukorwa mu buryo butari bwo si byo nicyo nemera ariko gutanga impano aho ugiye gushaka sinemera ko ari ikibazo siko ok nitwebwe tubyita impano siko ok mu isezerano rishyashya nta hantu ushobora kubona umuhungu yagiye gushaka umukobwa si byo ariko twubaha ijambo ry'Imana twe tubwiriza ijambo ry'Imana ntabwo tubwiriza ibitabo by'umuntu runaka siko ya hanyuma turebye muri Bible icyo twita inkwano si byo Bible is a gift. Bible icyongereza. Gift. Okay. Ntabwo ni impano. Sibyo. Twe tubifate nk'impano. Sibyo. Gift ni impano. Sibyo. Ntabirenze ibyo ngibyo. Sibyo. Noneho ikibazo cyabaho rero ni uko ushobora gusanga bitari gutangwa nk'impano. Nicyo gishobora kuba ikibazo cyonyine. Siko. Gusa ibintu byo gukwa hari abantu benshi babyibazaho. Hari n'umuntu wigeze kumbuza arambaza ngo se urabona ngo akenshi ngibyo gutanga impano ngo barakubwira ngo impamvu ngo utange impano ngo ibaho umukobwa ngo nuko baramurihiye amashuri ngo baramureze neza kandi ushobora gusanga nawe baragukoreye umuhungu ngo ugasanga nta kintu baguhaye si byo akumva ko bari bakwiriye gukuraho umukobwa bakagomba kwa ok nta n'ibibaho icya mbere cyo nta n'ubwo impano njyereka nzita impano kuruta uko nazita inkwano ntabwo impano tuzitanga kubera sacrifice family yagize ku mukobwa si byo ngo umwana wabo bamurihiye amashuri mu mashuri ahenze si byo baramusomesheje baramugaburiye bageze gute n'ubundi ubaze ibyo bamusupendinzeho byose n'ibyiri butange bishobora kutavamo siko ok icyambe cyo twemere ko impano cyangwa se impano ntabwo ari ukwishyura ibyo barebesheje umukobwa si byo icyo rwose abantu bajya bagikura muri mind si byo noneho ikibazo kibaho hari amatradishono usanga abantu ubwoko runaka ugasanga bafite umuco impano cyangwa se impano uburyo zitangwamo siko zitangwa mu nzira zitari zikwiriye reka mbatarifashishe scripture yo mu itangiriro 24:10 kugira ngo mvuge bimwe mu bintu bitari bikwiriye kubaho mu gihe umuryango w'umuhungu ujyanye impano cyangwa se inkwano iwabo w'umukobwa siko itangiriro 24:10 haravuga ngo uwo mugaragu ajyana ingamiya 10 zo mu ngamiya za shebuja umugaragu wa Aburahamu bari bagiye gupfa Rebeka bari bagiye gushakira umuhungu we Isaka umugeni agenda afite ibyiza bya shebuja by'uburyo bwose yajyanye ingamiya 10 ngo agenda afite n'ibindi bintu byiza bya shebuja Aburahamu ngo by'uburyo bwose arahaguruka ajya muri Mesopotamiya agera ku mudugudu wa ba Nahori
apfukamisha izo ngamiya ku iriba iri muri inyuma y'uwo mudugudu. Yavuye aho bari bari asubira aho Aburahamu yakuye Rebeka, niho bakuye aho Aburahamu yakuye Sara ni naho bakuye Rebeka, siko? Ikintu cya mbere tubonye kuko ni ukuri ku ijambo ry'Imana, si njye wabyanditse, ni ukuri kwa Bayibuli, si byo? Icya mbere cyo Aburahamu, si byo? Niwe wagennye inkwano, reka nzite inkwano uko bajya bazita, si byo? Reka nzite inkwano, niwe wagennye inkwano zikwa Rebeka, siko? Uko ni ukuri. Iwe gusa yaricaye aratekereza, aravuga ok, ndajyana ingamiya icumi n'ibi bintu bindi byiza, ujye kunshakira umukobwa umuhungu wanjye azashaka, si byo? Ntabwo se wa Rebeka ariwe wabwiye Aburahamu murampa bino bintu kugira ngo nguhe umukobwa wanjye, si byo? Navuze ngo ni impano, si byo? Ni impano kuruta uko twabitekereza nk'ibindi bintu, si byo? Kubyara abakobwa nubwo wabyara abakobwa icumi ntabwo babyara ari nk'ibyasha ufite mu rugo, bavuga ati bano bantu bazanyungura kuza home asanga turi abahungu batandatu ngo se bazagira gute, si byo? Iwe kumva ko papa nta kintu afite yazacuruza, si byo? Noneho ukibaza se ibintu n'ibyasha ari mama, si byo? Noneho ari uko bimeze, umuntu yarajya kubana no kubyara abakobwa gusa, kuko bavuga ati igihe cyose n'umuntu azakurira n'ibyashara bizanyungura, si byo? Ok, Aburahamu niwe wagennye gift agomba gutanga kwa se wa Rebeka, si byo? Nk'impano, si byo? Icya mbere cyo abantu bari bakwiriye kumenya mu mihango yo gutanga impano, si byo? Ni ikosa rikomeye abagabo babiri kwicarana, ise wenda w'umuhungu na se w'umukobwa, bakora ibintu dusanzwe tubona muri business, nkuko najya kugura urukweto ku muhanda bakava geninga. Ok, ibaze umuntu mu gace bikare, si byo? Noneho nkuko nshobora kujya kugura urukweto, urugero njye kugura urukweto baciye 5k, si byo? Noneho kubasubiza mbasubije uko mfite 2k, si byo? Noneho narambwiye ngo ukire urukweto ngende uguhe basi cyeza rimwe, noneho nanjye nkamusubiza ngo aya nyuma mfite ni bitatu, si byo? Noneho akandi gahunda niba udafite bitatu atanu urukweto ntabwo wara. Ibi ntabwo byari bikwiriye kubaho ku muntu, si byo? Ntabwo bavuga ngo ise w'umukobwa na se w'umuhungu bicare bajye bavuga ngo umukobwa wanjye murane nk'izi ngizi 50 na se w'umuhungu avuga ngo dufite 15 se w'umukobwa avuga ati basi mugeze 40 na se w'umuhungu ati ndazigira 20, si byo? Sasa hii kitu ok, iyi ni gahunda ya business, ibi ntabibaho muri Bible, si byo? Ahangaha noneho ibi bintu byaje gutuma mu moko amwe n'amwe kubera kubageninga ku mukobwa, si byo? Umugabo yava gusaba umukobwa bamugoye cyane, noneho agataha asa nk'uwamuguze, si byo? Agataha asa nk'uwamuguze, si byo? Noneho ugasanga n'umukobwa aho yashatswe bagiye kumufa, umugabo ashatse nko kumukandamiza, naragukoye nageze gute, urumva? Ashatse nko kumukandamiza bisa nk'aho wenda yaba yaramuguze, si byo? No, ntabwo bibaho, si byo? Ntabwo bibaho. Hari amoko amwe n'amwe sinshaka kuyavuga, gusa wenda si bene wacu ngo umugore bamukoye kubera ukuntu bajya babageninga cyane kandi abahenze, iyo akwatse uruhushya ngo asubire iwabo ntabwo umwemereye, urabyumva? Ngo asubire iwanyu butende amafaranga nagukoye, ari ibintu nagukoye, ni ukuvuga ngo nk'ikintu waguze gishaka kongera gucika. Ni nk'uko nagura fone ukambwira ngo iyo fone yawe reka tujye tuyisubije aho twari, si byo? Noneho bigasa nk'aho byabaye kugura. Ikintu cya mbere kitari gikwiriye kubaho ni ukubageninga mu gutanga inkwano, si byo? Icyo ni cyo rwose abantu bari bakwiriye kukireka, si byo? Ikindi kintu kitari gikwiriye kubaho
ne okay mvuze kubage inyenga mu birebana no gutanga inkwano ntabwo ntabwo umugabo nundi bari bakwiriye kwicara ngo bavuge ngo ese urampanga icyo kintu kitari gikwiriye kubaho mu buko hakabishye ya mukopa sibyo nkuko nshobora kujya ku muhanda nkabwira umuntu ucuruza ngo ati noneho nta mafaranga mfite ubu nyine impisuka rekiro wa gatandatu nimugoroba nzayaguhereza ntabwo rero rwaho umuntu ntabwo wavuga ngo nubwo umugabo waba ugiye kwaka umugeni ari inshuti yawe ntabwo byari bikwiriye ko mwakwicara mukaba ati nkupfa umukobwa nzakwishyura ukwikopesha no ibaze wikopesheje umuntu okay upfuye utaramwishyura afata rero ujye mu ijoro afite ideni ry'isukari n'ujye mu ijoro ufite ideni ry'umuntu utarishyura sibyo noneho ibaze umuntu okay umusore bagukopye umukobwa no kujya gusura so ubukwe byonyine utaramwishyura iyo umuntu ahuye n'umuntu muri ari n'ideni agashaka ahantu akwepera aho gatoya sibyo okay no guhura na so ubukwe byonyine wazajya wumva hari ukuntu utaruhotse no muri wowe kubera ko hari ideni bayibije ivuga ngo umuntu ubereyemo umwenda uba uri imbata ye siko ni ukuvuga ngo iyo ukiri mu ideni ahantu runaka uba uboshye kuri abo bantu nta freedom uba ufite sibyo noneho rero ntabwo byari ntabwo umuhungu yari akwiye kwinjira muri bondage y'umwenda sibyo ngo kugira ngo abone umugeni sibyo ibintu birebana no gukopa nabyo ntabwo byari bikwiriye kubaho sibyo gukopa no kubageninga purayisi y'umukobwa habe nubwo mwabageninga zikaba inka ijana purayisi y'umukobwa ukijijwe mu isezerano rishya ni amaraso ya Yesu Kristo amaraso ya Yesu Kristo ntabwo wayagura sibyo bayibije ivuga ko twaguzwe amaraso y'igiciro cyinshi iyo niyo purayisi yacu sibyo uvuze ngo ugiye kugura umuntu ya umuntu nta kosti ibaho wabonera umuntu sibyo ntabwo wavuga ngo ugiye kwicara ubageninge ugura umuntu umutware sibyo kubageninga no gukopa mu birebana no gutanga impano ntabwo byari bikwiriye kubaho sibyo noneho dore ukuntu byari bikwiriye kugenda n'impamvu byari bikwiriye wenda gutanga sibyo okay uri umuhungu umuntu agiye kuguha umwana we sibyo ya nko kurekonesa no gushimira sibyo okay no gushimira umubyeyi sibyo kubera ko aguhaye umwana wiwe nanjye nemera ko hari impano byanze bikunze igomba kuguturukaho ikamujyaho ariko itabageninzwe itari n'ideni ikiganiro cyari sawa cyane ndagira ngo abantu noneho babyumvise abahungu baraza kwishima baravugiye kwere rero mwakoze cyane kudukurikirana ndagira ngo mwabyumvishije ibintu bijyanye n'inkwano n'ijambo ry'Imana ndagira ngo ntaho bihuriye zitangwa ari impano ni impano bisanzwe icyo wamuha icyo aricyo cyose akemera nta kibazo nko kugushimira kuko ntacyo wabona wagura umuntu rero mwakoze kubana natwe kandi mwagize neza umuntu wabajije kino kibazo rwose yagize neza tubashije gusobanukirwa